Muraho neza, nongeye kwa ikaze mede Cecilias. Uyu munsi noneho nategura video ukuntu wakongera agaciro ka miruwari yawe ukoresheje imishito n'ibikarito gusa ukabutaka ku gikuta mu nzu iwawe hakarushaho gusa neza. Mu gutangira rero dore turakenera igikarito. Ni ibintu byoroshye, tuba dufite amakarito iwacu mu nzu. Nabanje gukakatamo uruziga muri kurubona no uruziga rufite santimetero 20. Mfite na miruwari. Na miruwari eshatu mfite na miruwari eshatu ngizi nazo zifite santimetero 30. Wajya ushaka kuzigura wareba abantu bagurisha na miruwari bakagukatira bitewe n'igipimo cyawe bitewe niko ubizishaka komeza abazinga. Njyewe ndakoresha izi ngizi zifite santimetero 30 n'udukarito dutatu. Noneho mu gutangira kugira ngo tuzashobore kumanika kano gakarito gasa neza, ndabanza ngapfukishe igitambaro. Wakoresha ngiye ndakoresha iki ngiki. Wakoresha n'icyo ubonye cyose mu rugo, ntabwo ari ibintu bikoye. Ni ugupimiraho gushya, narangiza ngakata nyine nkagafunika nkoresheje iyi kore. Iyi kore nuko nashyize mu gacupa, ariko ubundi bayita kore special, ya kore bakunda gukoresha mu mba ariko kudoda inkweto. Wabaza ahantu hose mu makenkayori kore special ibirimo, banagurisha na gakeya ko mu gacupa bakaguha. Noneho njye ndabanza nkate nkoresheje umukasi, birumvikana nkurikije uko agakarito kanjye kangana. Ndakata neza nitonze uruziga, ariko kugira ngo nze kubona uko mfunika narengejeho akantu gatoya. Murabibona, cyangwa pubere tutagukaho kikame gishyize hano ku ruhande. Dore mbanze kubona akaziga kanjye gatoya, noneho nkashyiraho kore ku gikarito. Shyiraho kore ihagije kugira ngo bize gufata neza. Ashyiraho gutya, murabibona namaze kugafunika, ariko hano hari utuntu turengaho nitwo turaza gufunika hano inyuma. Kugira ngo bikunde rero maze nsigeho kore ahangaha. Noneho murebe neza kugira ngo ukaze gufunikika neza aka kantu kagasagukaho, ndagenda ngakata. Bagakata neza nitonze. Namaze gukata twa tuntu twose ku ruhande kugira ngo bize gufunikika neza, ugenda ukurura buri kantu wakase ushyira ufatisha neza kuri ya kore. Impamvu nakase ni ukugira ngo hano hataza kuzamo ibintu byihinnye nabi bikagaragara nabi. Nakomeza gutya kugeza nsoje uruziga rwanjye. Kanze mbereke ukuntu bigaragara. Komeza nkakurura, ukurura ushyizemo imbaraga kugira ngo bifate. Voilà, nabona akaziga kanjye nagafunitse neza nta kibazo gafite. Noneho kugira ngo miruwari tuzabone ukuntu tuyimanika, kandi ntabwo napfumura miruwari, ngiye gupfumura aka gakarito. Gupfumura kano gakarito mpfumure hagati na hagati. Kapfumura bien sûr na cya gitambaro kirapfumurikaho, ariko nta kibazo. Tubibona reba utwenge turagaragara. Nyamara gupfumura ngafata ubudodo kugira ngo nzabone ikintu manikishe. Ahangaha hadafunditse niho ndibuze komeka miruwari yanjye.
ibiryo nkabushiramo kugira ngo nze kubona ahantu nze kubona ukuntu nzamanika intwari yanjye. Urabona ko gutya nayimanika nkaba mpfunditseho ibiryo ndabisubiraho nyuma. Igikurikiyeho rero ni ugufata ya kore yacu, ariko bisaba gufata kore ihagije kugira ngo bize gufata neza. Ukayishyiraho hano kuri cya gikarito, ugashyiraho kore ihagije pe, nyinshi cyane. Yego ntabwo ari cyane cyane, ariko nawe ubibona ko ihagije. Iyi ngiyi ngewe ndabona ihagije. Noneho kugira ngo iyi kore ize gufata neza kuri miruwari, ndarekaho gatoya nk'iminota nk'ibiri cyangwa itatu ise nkifatana mbone kujya nashyiraho miruwari. Ya minota yacu irarangiye, noneho ngiye kubikaho miruwari neza, napimye neza hagati na hagati kugira ngo bize kuza kuba biri kano kakwiyegutse, ariko nta kibazo, kugira ngo bize kuba biri ku murongo. Bana murabona ko agakarto nagashyize kuri miruwari neza hagati na hagati, muri kubibona. Tsindagira kugira ngo miruwari yanjye ifatane n'igikarito. Murabona ko gutya nayimanika nta kibazo. Ariko kugira ngo umekinge ushobora ko miruwari yawe ifashe, hano ho bihurira wongeramo ya kore, ugenda wongeramo kugira ngo bifate neza, wizere neza ko nta hantu bizajya. Ntsindagira. Gutya birahagije. Noneho rero igikurikiyeho ni ugukoresha ya mishito yacu. Icyo ukora, ufata miruwari yawe ukayiringaniza neza, ariko mbere yo gushyiraho imishito urabanza ugakoresha marikeri ukabanza ugashushanya ahantu uragenda ushyira imishito. Urabanza ugacamo uruzigamo kabiri, hano murabibona. Ukongera ukafata cya gice waciyemo kabiri naho ukahashushanya. Nta mezire zidasanzwe, nawe ugenda ugereranya ureba ko uri kugenda ushushanyamo kabiri kabiri. Murabona hano maze kubona udupande kamwe, tubiri, dutatu, tune, dutandatu, turindwi, umunani. Udupande umunani nashyiramo imishito. Reka dutangire noneho dushyireho imishito murebe ukuntu biraba bimeze. Biroroshye, ufata kore ugashyira hahandi washyize ikimenyetso n'amarikeri, ugashyiraho umushito wawe, ugakomeza hahandi ugashyiraho umushito wawe, ugakomeza umushito wawe ukawushyiraho, ukazengurutse kugeza hahandi washyize sinye hose harangiye. Ngewe ya imishito umunani murabona yuko irangiye, muri kubibona nako kari kafata. Yego gutya irarangiye. Noneho nkongera ngafata marikeri yanjye, nkongera nkacamo nkagenda nshyiramo hagati na hagati kugira ngo nze kubona neza aho ndi bushyire umushito kugira ngo ntaza kwibeshya birigaragaza. Noneho ino mwanya namaze gushushanya nawo ukangende nkugaburamo kabiri kugira ngo byihute. Genda nkugaburamo kabiri kugira ngo imishito ngende nyishyira ahantu
hangana uko ushizeho umurongo washaka gutora gusanga hagiye hazamo amakosa ntibigaragare neza nza ngafata umushito wambi nanone ngashyiraho. Sigaye kongera kuzuzamo umwanya hano hasigaye kugira ngo nongerere ubwiza uyu mutako ndasaba ko ngabanyamizi nkagabanyaho akantu gatoya ushobora gukora ushobora gukomeza guzuza kuri miroari yawe bitewe nuko ubishaka ushobora kwishyiramo yose reshya cyangwa ukagabanyaho uburebure ngiye ngiye kugabanyaho uburebure nta burebure bwihariye ni pari hazare abanza nkadukata. Ariko kugira ngo bize gusa neza bisaba ko ukataho ibingana azire zikaba zingana ndabona ni ibintu byoroshye utu natwo ntabwo ndatujugunya nzadukoresha undi mutako ubutaha kuko ngiye ntabwo nyapfa kujugunya ikintu icyo ari cyo cyose naje gusanga kibyara inyungu ari kubibona ko utu ngutu itogufi yakora tukambere nakoresheje murabibona ngakomeza ngakata kugeza ku kigero cy'utwo nkeneye noneho murabona ko maze kugwiza utwo ngewe nkeneye ngiye kongera none dushyiremo muri uyu mwanya wari usigaye kugira ngo umutako wanjye uburangiye ntabwo ari ibintu bikomeye nawe wabyikorera bisaba gusa gushiruka ubuti ariko n'ubundi akenshi nk'umuntu uvuye ku kazi nimugoroba nta kintu aba ari gukora afite umwanya ibi ni ibintu wakwikorera cyangwa abona udafite umwanya nyine wo kubikora wabikunze ukaduhamagara tukabigukorera komeza mushiramo hano. Ya mushito ngewe ndangije kuyishyiraho murabona kuntu miruwari yanjye imeze kanze mbereke neza muri kuyibona uko imeze neza ariko noneho ntago ngiye nshaka kuyimanika iyi mishito igaragara ko ari imishito imishito ndayitera irangi ku buryo utari ubizi ushobora kugira ngo ni icyuma ariko mbere yo gutera irangi ndabanza mfuke hano kuri miruwari kugira ngo irangi ryanjye ritaza kujya kuri miruwari ndakoresha aka gascotch kaba kari ahantu hose mu makenkayeri n'igihe n'impapuro kugira ngo mfuke miruwari. Miruwari yanjye nayipfutse hose ntabwo ikiri kugaragara igikurikiyeho rero ngiye kuvaho kagasubizeho igikurikiyeho ni ugutera irangi murabona ukuntu bimeze noneho urabona ko hano nari napfutse aha niho ya miruwari yanjye iri icyo tugiye gukora ngiye kuyipfukura ubundi mbereke ukundi kuntu ndabigenza kugira ngo irusheho kuba nziza. Biri gufatira kuri gare kanzi kurimo ntabwo izikeneye bazaza nshyiremo ari pubere
hano rero nabipfukura kandiza kupfukura miwari yacu iraba ibonetse wayongereye agaciro murabona ko irangiye rero wabishaka ushobora kuzimanika uko muri siko twatangiranye miwari eshatu uko nakoze yingi niko nizinda byire zisigaye namwe nuko nazo nazikoze ariko ngiye kongeramo kandi kantu kugira ngo irushe kubaho nziza rero hari ubusahani bw'ubupapuro bagurisha mu alimentation cyane cyane y'abashinwa kandi ntubereke murabona kuno kantu gasahani kameze nako gafite ibara rya golden gena bisemo utwa golden atwa ndadukoresha muri bintu dukora mugenda mubireba no muri andi ma video icyo ngiye gukora rero icyo nshakira tuno dusahani no kugira ngo nze kubona akantu ka kablia kameze neza ndakoresha igiceri kugira ngo nze kubona utuntu two tuzehera urabona utwo ndi kubona ukuntu tumeze icyo ndi bukore rero nafata miriwari yanjye nshyiramo ari pubele noneho ngende nshyiramo hano mupimanye nipari hazari nta gipimo kihariye gihari fate n'utundi nayo nakase nshyiremo hano pari hazaje bitewe nuko uri kubibona nabibona none nituyimanika nahita mubona ko kuba nongereyemo utu dupapuro tubengerana ari byiza noneho kwa ko namaze gupima neza ngiye kujya nakoresha kore kugira ngo bibone gufatana fatta cose che tu dici tu prima ne sai prima di conoscere hanno prima di conoscere hanno a kanga kahangaha uscio uscio da buona pihoranese ndukuvuga ngo nta gipimo kihariye gihari ushyiramo bitewe n'uko nawe uri kubibona noneho rero igikurikiyeho ni ugushyiraho ya guru yawe nta bindi ntabwo ushyiramo twinshi cyane kugira ngo tabamo akajagari urabibona ko twa tuntu twanjye tw'udupapuro ntadushyizemo ni ukwitonda ibi mishito irajombana kugira ngo itakujomba ntabwo urimo urabona ko miriwari yacu irangiye mu kanya rero tugiye kuyimanika ku gikuta tudukore tugiye turimo umuntu agenda adukuraho tugiye kuyimanika ku gikuta nta formula irimo mu kuyimanika ku gikuta byaterwa n'igikuta cyawe uko kimeze ushobora kuyimanika iri ku murongo cyangwa ukagenda uyitandukanya bitewe n'ingano y'igikuta cyawe n'uko ubyifuza rero mu kanya turayimanika ku gikuta mu yindi video y'ubutaha nabwo nzabereka ukundi kuntu ushobora kongera miriwari agaciro kawe udakoresheje imishito kuko miriwari iri mu bintu bitegura neza mu nzu murabona ko miriwari zacu zarangiye ngiye nazishyizeho nkurikije uko igikuta cyanjye kimeze nawe bitewe n'ukuntu igikuta cyawe kimeze ushobora kuzishyiraho zihagaze ku murongo zitambitse cyangwa se ziberamye uko wazishyiraho kose byasa neza bitewe n'ingano y'igikuta cyawe ngiye rero nazishyizeho gutya imwe hano n'izindi ebyiri ku ruhande zimanutseho gatoya mwakoze cyane gukurikira video nimba uri mushyashya rwose ukore subscribe kandi munasharinge n'abandi ahasigaye namwe mugerageze
muzere ko mubishobora muzambira muri comment. Mukoze cyane, bye.